bivuze ko ukora kumuririka imbere nishobora kujya inyuma buryo igi inyuma igihe utarumva yatitiye uramutse ugize gutya ukarekura ku kariro yajya inyuma so rero nizere ko ikintu bita demarage eba nta kubatsinda nta kugira gute perime mugende muzizane perime Ibyo byiza n'abakunzi bacu uyu munsi turashaka kugira ngo tukwereke ngo ni gute ushobora kubona permis tugiye kureba démarrage ubundi kwanza démarrage ni imwe mu bintu bikunda gutsinda abantu benshi démarrage rabatsinda kubera kutamenya iki kubera kutamenya uko démarrage ikorwa ibi rero wabyiga mu magambo hanyuma ugahita ubona ikintu bita permis yawe Demarage ni ukuvuga ubundi mu bisanzwe ikoreshwa n'imodoka za mazutu. Imodoka za majip, imodoka ikoresha mazutu, niyo ikoresha ikintu bita demarage. Reka dutangire ku tuntu dutoya. Ntabwo ndi bubigishe resistance, ntabwo ndi bubigishe iki. Ibyo musanzwe mubizi, ni ibintu mumenyereye cyane. Gusa ibintu bya resistance wenda bigiye bijijisha buri modoka biterwa no kwiteye, ushobora nko kujya muri no modoka ubona hano. Warebiye levier de vitesse uko imeze urayibona ubundi usanzwe umenyere ko rimwe iza ku ruhande yo babigisha bakubwira ko rimwe uzana ukiyegereza ugashyira ku ruhande ariko nka hano urabona ifiteho akandi kantu ifite akandi kantu ka L aka rero wowe ushobora kugera mu modoka ugatangira gutekereza ngo hari ikindi kintu ugakora kandi aka nta kindi kintu ugakora n'ubundi vitesse zijyamo kwa kundi bisanzwe iriya ni ya mbere hariya iri n'ubundi nta kintu gihindutse iriya yo akangaka kare hari hasi ni intermediaire intermediaire ni cyagiye ugeze ahantu mu bunyereri handi hangerera byataje hano rero uhita ukozamo ka intermediaire ugakubitamo akavitensi kako yusi kandi iyo umaze kugashyiramo urabona ukamara kugashyiramo gutyo hariya hano gutyo nyine umaze kwishyiramo Nukuvuga ikintu gita kibaho ni iki imodoka kandi hanyereraga itangira kuhanyura wagira ngo umuhanda uranoze umeze neza mu yandi magambo hanyura wiruka nta muntu rwose ugukurikira ntunamenye niba ubunyereri buhari kandi uko bita intermediaire aha none rero ubwo namaze kukubwira ko demarage ubundi korwa n'imodoka ikoresha mazutu kubera ko mazutu ntabwo igikunda kuzima mazutu na ira resista na igipfa kuzima nka essence essence buri izima vuba ushobora kubigeza muri ambutage essence kai imodoka ikoresha essence kabira kuzimanye niyo mpamvu iriya modoka idashobora gukora demarage mu kwigiraho ishobora kukuzimana ishobora kugutsindisha kandi amajipe menshi anywa mazutu ahanini bakunda gukoresha ancien modèle Ibyo twita ancien modèle urabyumva unakoresha imodoka za ancien modèle y'amajipe ya kera niko bikunda kuvugwa so rero mu bisanzwe hariyaho urabona ko hano ni muri pedale sibyo zira ni pedale nk'uko bisanzwe urazizi ko ziba ari eshatu ku ruhande aka hariya nako umuntu yikandagiriraho igihe nyine ari kugenda yafashe urugendo niko gushyiraho ikirenge cyawe isi niko gushyiraho ikirenge cyawe ukigendera bisanzwe so no hano rero byo murabizi nuko mbisubiremo ariko ndabizi ko mubizi neza munabisobanukiwe kubisubiramo nuko umuntu abagira ngo isomo rize kuza gufata neza urabizi neza ko hano aha aka kabanza hano rero isi karambuliyaje iyi ngiyi ikaba feri iyi ngiyi ikaba akiserateri sibyo biragaragara iyi ni akiserateri karako ku ruhande gasa naho ari gatoya rero iyo uri rero muri demarage ubundi igizwe nk'uko mujya mubyumva cyangwa mubizi nubwo bamwe batsindwa kubera ko wenda batarabikora cyangwa bataramara kubyiyumvamo demarage ubundi igizwe na ambriage na accelerateur nibyo bikora demarage
uburyo ugomba kubikoramo rero kugira ngo wizere ko demarage ya imodoka itari busubire inyuma, wizere ko imodoka itari bunyeganyege iri buhita ijya imbere nyine no kuvugura itegeka mu yandi magambo. Nuko ugomba kuba waregeye, twita kuregera, ubiregera mbere yo guhaguruka. Mbere yo guhaguruka urabanza ukaregera ambriage na dema na ambriage na accelerateur umuriro. Ubiregera gute rero? Ni ukuvuga iyo wamaze gucana imodoka yawe, noneho mbere yo kugira ngo uhaguruke, sibyo? Iyo ucanye imodoka urabizi ko bakubwira kuva guhaguruka bakoze ufashe kuri feri washyizemo na feri yawe, sibyo? Feri yawe ngiyi hano urayibona? Iyi ni feri yawe, urabizi ko niyo ugomba gukanda aha ngaha nyine ukamanura cyangwa ukazamura akakaguru kagasohoka. Ubwo feri yawe iba irimo tayari, sibyo? Noneho gutya kubera ko feri yawe irimo, kuba feri yawe irimo rero mbere yo guhaguruka, n'ubundi usanga imodoka yose irimo feri yawe, cara imodoka yawe, urumva havuyemo undi muntu umaze gukorera perimi, ariko navuga cara imodoka yawe, usanze izimije urayikase, sibyo? Nk'uko bisanzwe usanze izimije uraje urayicanye kuri kontakiti urabibona urayikase, imodokari yawe iratse. Noneho mu gihe yatse rero, mbere yo kugira ngo ukuremo ya feri yawe, ntabwo uri bukore kuri feri, ahubwo kuko nukora kuri feri ntabwo ari byo, ahubwo wowe icyo urakora mbere yo kugira ngo uhaguruke, banza ukore baransingi, sibyo? Mbere na mbere banza wagiserere, fata ambriyaje before jarise, fata ambriyaje ubona ko nayifashe, sibyo? Noneho mbere yuko ujya guhaguruka wafashe ambriyaje agiserera sasa, noneho sibyo? Urabona amaguru yanjye kurikiranye uko amaguru yanjye ari kugenda, umaze gufata ambriyaje agiserera, sibyo? Umuriro utari mwinshi kandi utari na mukeye, ngo ni mu rugero. Noneho niwamara kwagiserera bana, umuriro nyine ushobora gutuma imodoka ihaguruka. Noneho numara kwagiserera zamura ambriyaje gake, ibyo bintu ndi kubivuga mu mwanya munini ariko ubundi ubikora mu kanya gato ububyumva, zamura ambriyaje gatoya, ubwo wagiserera wa muriro ntabwo urengeje andi wese uwuparikira aho wawugejeje nyine, uri kumva imodoka yahaguruka, uramutse uri kureba ambriyaje neza imodoka yahaguruka. Noneho ambriyaje sasa izamure gahoro, wumva ijwi ry'imodoka. Ikintu cya mbere ni ukumva ijwi ry'imodoka, kuko urabizi ko niyo ujya guhindura vitensi ugomba kumva iki? Ijwi ry'imodoka, niryo rikubwira ngo vitensi hano ikeneye guhindurwa cyangwa se ntabwo ikeneye guhindurwa, hano birajyanye, irananiwe cyangwa se ntinaniwe, igiye gucika intege cyangwa igiye gucika, byose ni ijwi ugenda wumva ry'imodoka, nta kindi wakoresha. Iyo rero wumva ijwi ry'imodoka kandi utangiye kurekura ambriyaje, wa muriro uracyari hahandi, imodoka itangira gutitira, igatangira gutitira, ukumva irimo iratitira, ubu ubibyumva, icyo nakubwiye ngo ugomba gukurikirana ijwi. Imodoka imaze gutitira, ubwo bivuze ko irashaka guhaguruka ariko yabuze uko ihaguruka kuko wayinize ambriyaje, muri bigeze aho iyinize, bivuze ko birabaransinganye, birasa naho bishyize ku munzani biri kungana. Noneho iyo wumvishe biri kungana rero icyo uhita ukora, hita umanura umuriro, akiserera ambriyaje noneho uyirekure gato, bivuze ko imodoka ubwo aho yageze ntabwo iri busubire inyuma, ahubwo uko bigenda kose irajya imbere, biri kumvikana? Hita noneho wagiserera rero kuko yamaze gutitira, agisererera ahita ijya imbere, nta handi iri bugeretse imbere. Noneho numara kujya imbere bari buguhagarike, wamaze kumva icyo ugomba gukurikiza ni ijwi ryayo. Numara kujya imbere baraguhagarika, niba guhagarika n'ubundi nta kindi ukora kidasanzwe, hita umanura ambriyaje,
kubyumva ambriage ni imanura uzabyumva ko imodoka yihutaga isisa nkaho itangiye gushaka guhagarara itangiye gucika intege sibyo ubwo bivuze ko wamanuye ambriage hano kwa gisirira wabiretse kuko ntago wamanuye ambriage kwa gisirira umanura ambriage ariko utari kwa gisirira none ambriage niyo ukontoroza yimanure nubona imodoka irimo guhagarara ko imodoka izahita ihagarara noneho uyimanure imodoka uzajya kubona ubone irahagaze noneho ikindi aho kugira ngo itaza kugusubirana inyuma wowe manura ambriage n'uyimanura kumanura imodoka ubona icitse intege itarahagarara ariko ishaka guhagarara ukore no kukariro unamanura ambriage imodoka izahita ihagarara uzaba ubyumva gutya mu majwi n'undi zahagarara gutitira noneho nibaguhamagara none wongerere kura ambriage gake unagiserera ukindi niba guhagarika umanura ambriage urekura kariro gake kuburyo igera kuri rya jwi ryo gutitira itihagarara ambriage itegeka imodoka ambriage ihagarika imodoka ambriage utayire ku imodoka ntaho yajya ambriage urashyize mu rugero imodoka nishobora gusubira inyuma gutyo mbikubwiye bikurikije ntushobora gutsindwa demarage kurikirana ijwi ry'imodoka ayo niyo mabanga kurikirana ijwi ry'imodoka icyo ni kimwe noneho ikindi tuvuye mu gukurikirana ijwi ry'imodoka kuri kontorora ibirenge byawe menya ngo aka menya ngo karamanutse kugera he agiserera gake mu gihe uri muri demarage noneho kontoroza cyane cyane ambriage iyo ambriage iyi niyo iba igomba gukontorora nuyimanure cyane imodoka izagera gute izasubira inyuma nuyirekura imodoka izagera gute isange imbere ubwo ni igihe uri kwa giserere kuko nuyirekura n'ubundi reka tuvuge urugero uramutse ambriage uyimanuye utari kwa giserere imodoka irano hasubira inyuma isubira inyuma uramutse noneho uyirekuye gutya mu gihe arimo ufite ensi utari kwa giserere imodoka irazima irishika igahita izima rero kurikiza ibyo bintu nkubwiye ibyo nuramuka ubikurikije demarage ntizigere gutsinda ibanga waryumvishe nakubwiye ibanga rya mbere nkubwira n'irya kabiri ibyo ni byo bintu bicanga abantu kutumva ijwi ry'imodoka no kutamenya ngo se mu maguru ndageza hehe wowe ibuka ko umuriro na ambriage biteretana wowe urabiteretanya ku buryo ugomba kubibalansinga kandi ugacunga n'ijwi ry'imodoka ko yatitiye iyi modoka yatangiye gutitira buriya kaba kabaye ntabwo iba igisubira inyuma bivuze ko ukora ku muriro ikajya imbere ntishobora kujya inyuma burya ijya inyuma igihe utarumva yatitiye uramutse ugize gutya ukarekura ku kariro yajya inyuma so rero nizere ko ikintu bita demarage eba nta kubatsinda nta kugira gute perime mugende muzizane perime ni izanyu eba muzikureyo rwose bisanzwe kandi kiri nanone irindi banga ikuremo ubwo bigiye ugiye ku kizamini umva ko ugiye gukora ibintu bikurimo banza wiga imodoka uyimenye uyisuzugure wumve ko nyine ibintu ugiye gukora ari ibintu byawe atari ibintu ugiye gushakisha bityo bizakorohera so rero bonne chance iri somo numvaga naribabwira kandi ndibagejejeho byanga bikunanizere ko rizabagirira iki umumaro ebantu mukari byose umusaruro kabisa perime mukazikurayo neza n'umutima mwiza kuri demarage ndumva ari sawa cyane.